Sa ile principe ya Mobutu ya MPR. Olinga olinga te. M23 kaenda leo Butembo, batakwambia uko M23. Hatukubakazi lilia kutupenda, hapana, lakini sie lazima tutawapenda na tuwatafutie. Tumekuja hapa katika tarehe ya leo tangu tarehe ya leo, kila mtu atakuwa anakufa mkifo chake cha binafsi. M23 haitatokaka tena hapa siku zote mpaka mwisho, hakuna kubanduka tena. Mko watoto ya nchi, mko watoto ya nchi, tutaishi pamoja. Kala kala. Muwaambie wote warudie. Watumike biashara vyao vya kawaida. Chama hachina ubaguzi, chama hakitenganishe, chama hakiachane bibi na bwana, kinawaunga. Kila mtu afanye biashara vyake binafsi. Jele. Senya mkikubo. Mbyumve wenda hari igihe nanabyuririraho. Tubanje kwisegura ku batumva uru rurimi. Ni iringara, ni igiswahili. Oya, abenshi baracyumva, ariko ndashaka uze kubanza kucyumva kurushaho, none uze kubasobanurira wumve niba koko ibyo abantu bavuga aribyo wendaga kumbwira nawe. Aha. Reka mbanze nshyireho icyuma. Ngaho komeza unjyane kugira ngo ibikoresho bibe bihura. Buriya hariya hakurya nashaka kukubwira ko uduce twa Nyamirima, Nyamitwitwi Wabanje uretse gato. ndetse na za Vicumbi. No, buretse. Aha. Uretse gato, kuko ibyo uvuga ndumva bifitemo ihuriro n'ibi. Président de la République, tunakuomba sie wa diaspora congolais, tunakuomba utusaidie, kamata ule Shiko. Ule Shiko anajua mambo yote yenye iko napitikana pale. Juste vraiment hatuya comprendre ile kutueleza barabara ya Rwindi de Tongo kutoka kupoya Mabenga, rebelle atoke pale aka de 10 heures anakimbiza basoda de 9 11 heures, anasema soda mutoke 10 heures, 11 heures, 13 heures, mutoke, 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 munikute Kanyabayonga. Banatoka, banacha munition pale, banauzisha munition bila risasi moja. Un général, un vaillant soldat mwenye tulifikiria ke mara yuko de père de mère anatusaidia, hakuna mtu atamvukia pale, un jeune garçon, mais kumwisho anatuuzisha. Ule njo tuoneko apigwe risasi au bout portant mbele ya batu bote, tuone bangine ba général bamoneko juu ce n'est pas possible qu'un général anaweza kimbia mpaka Rwindi. Leo anatuambia base yake anayenitia Lubero. Lubero kuko nini pale? Ndo kuko aéroport. Mbona Rwindi iko na aéroport? Lubero iko na aéroport gani? Itabasaidia ku base, itabasaidia na base gani? Tunakashirika sana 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 sana. Ningelikuwa kon kama ule Shiko, mimi nenda mtafuta hata na koyana ule mjinga mtu tusikie mumemkamata, mumutoshe pale, mtafute mtoto wa pale, tuone naye kama atatushinda ama vitu gani. Haiwezi wezekana mtu atoshe basoda bila risasi hata moja. Wazalendo biko pale, munabatosha mtere, munabaima munition, munaiuzisha ku rebelle M23. Mon président, mimi nakulilia sana babangu, nisaidie. Ule mtu mumukamate, pardon, munisaidie, mutusaidie sana, ule mtu mumukamate. Abantu ni abakomediye. Pardon, mina waomba vraiment inaniluma sana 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 sana. Basi sawa, mimi napenda réaction yako, mon président. Naomba réaction yako kuule mtu anakimbia na apige risidi, hakuna mtu anabasumbua. Viko nendo ndire banaingia munyumbabo. Oh. Ngaho komeza. Ikintu numvisemo ni umwe mu Banyekongo baba hanze, niko avuze. Niba ari aba byo. diaspora. Si c'est possible. Aravuze ati: "Nyakubahwa perezida wanjye, dutabara, ufate uriya mujenerali Kiko bamurasa izuba riva, abantu bose babireba." Ati, generali muzima, saa 3, saa 4, saa 5, arabwira abasirikare ngo mwiruke, nta sasu na rimwe barashe. Ati, arabigurishije, agurishije igihugu, mumwice, tubyumve ko bamufashe, mumwice, abandi bajenerali barebereho. Ati ndakuririra. Ati ndakuririra. Ati ndashaka Arirukanka kubona za réaction yawe. Mabenga, arirukanka hose ngo ajyanye ngo icyicaro cye ngo i Rubero. Rubero hari ikihe kibuga cy'indege ataye cya Rwindi? Mumwice, tubyumve mumwica. Uwo ni umwe nibura. Ariko Kandi si ikigo kitambwe. Mwe bari bazanye Aravuga ati, igitangaza kimanuka. Yaje uyu mujene, tubona ko ari we papa, ari we mama. Aravuga ati none ati munahamukure, muzane uhavuka, turebe ko nawe atugurisha nk'ibi ngibi. Ati aratugurisha umugabo. Ati, barebere baturuka iyi ngiyi bambuka bagenda ahantu hose, nta Nk'abanyamungu n'ubarashe. iwabo. Nta n'ubarashe, ntabwo ibyo byumvikana, mumushakisha ahantu arara. Kiko arafungwa. Baramufunze, sinabikubwiye ejo, ntibayimufunge. Reka bwoka byara. Baramujyana i Makara. None se ninde bahazana? Uhavuka. Ubavuka ndetse. Ntamuzi se ko ujya kuvuga umujenerali yaradutse? Aba bantu rero bagira akaduruvayo. Kandi reka nkubwire, niba ari ikosa rya mbere, commandant chef niba nawe yumva ko agomba kuyoborwa n'amarangamutima y'abasivili bagenzi be, karacitse. Ntareka abajenerali bakora intambara yabo. Bahese biruka. Oya, buretse gato, we nagenda avuga ati guhera ubu ngubu kwaza we John Kibangu. Urumva uramubona umusoda ushobora kureba ukitura hasi, we John Kibangu ubu ni we ngize. Waba ugenda gutya ye nk'igisiga. Yes, kwa kundi. Kagoma. Ubu ngubu sasa wowe. Haye sasu biriya rirabizi. Ibyo bireke wandaye ibyo. Siko Byihuse. ushaka kumwicisha. Ako uri mu biki? Ushaka kumwicisha. Ngenda asabira umuntu promotion, ukazana rwa sereri. Promotion yihe? Icya mbere bamugire general full, urumva? Bamubwire bati ubu niwe ushinzwe operasiyo zo kudisloginga M23. Uyisubize iyo Ebana, yavuye. Ibyo byose nurangiza sasa wowe uvuga uti uzajya umuha raporo gusa, ibindi by'intambara byo zigendeye ku marangamutima. Ariko ubundi no gutsindwa ahubwo ntibatsindwaga kubera iki? Wowe urafata abasirikare bari kamirifu ngo bakoranye na Kabila, ngo baforomwe ngo n'u Rwanda, ukagenda ukazana abantu bameze nk'aba autoproclamés, ukabashinga intambara. Nkubwire icyo Uretse utazi. gato, ibyo rero ndakubwiza ukuri, ntibikora. Nkubwire icyo utazi. Iyi ntambara iyobowe gisivile ntibikunda. Nkubwire icyo utazi kandi uzakibona. Isomo rya ruhago bararibona. Kisangani izafatwa. Uti kubera iki? Bavuye Ese ubundi hariya na Kisangani ugira ngo ikigoye kirimo aho? Uzi ko ikigoye? Bagiye gufata Kisangani. Uti gute? Ntabwo nifatanyije nawe. Ese ko twe turi gusesengura nkurikije iyo bari kwerekeza, ni ukuvuga Goma baraziretse na za Sake, sibyo? Barimo kugenda bajya. Ese uriya tutabeshye, biriya byose imibare ipfuye ku bantu kubiyumvisha ko Goma ariyo igomba kubasekiriza. Nabonye SADC ivuga ngo twebwe ngo mwaduhamagaye kurinda Goma na Sake, izarya ikisi? Kankwereke. Ariko banza Aba bantu b'inyeshyamba barimo gufata ibice binini cyane, bari kwagura terrain, uri kumva, berekeza mu burengerazuba Ubwo bushyira amajyaruguru. Ubwo ntibashaka gushinga amahame yabo noneho mu Reba. baturage? Bafashe mu gitondo twavugaga iriya Vicumbi yegereye Lac Albert, Rwicanzige, siyo Rwicanzige? Yego. Ni umujyi ukungahaye ku bintu bijyanye n'amafi yagaburiraga ibice byose birimo za Goma, izo za Sake. Ariya mafi baryaga ni hariya aturuka, byumva. Bafashe izo za Nyamitwitwi, izo za Nyamirima, twahoze tubisoma, ni uduce twabayemo inyeshyamba ziyomoye kuri FDLR igihe cy'imyaka myinshi, zari zihafite ibirindiro. Ariya mabandi. Ya, abaturage bafata nk'amabandi kuko basahura imitungo y'abaturage, amatungo, No imyaka. gusoresha byose. No gusoresha. Ariko nyine ubwo urumva bamaze kujya ku ruhande rwa leta n'abarwanyi. Ubwo ni abari za visite. Bafashe Rwindi ifite ikibuga cy'indege. Uzi ko ingabo za leta zizigeze zirasa? Ari FDLR yakukujira kukuzira kukuza 25 muri bo barimo n'umajoro, pa, barahasigara. Ngo guke ko bikora kwa kundi ujya. Kubita nyine, bahita basiga aho ngaho. Ni ikikwereka ingabo za leta ntizirwana. Ariko impamvu barwanye, barimo barwana kuri Rumuri. Nyine ngo bari bamenye ko M23 yari ivuye ahantu hitwa Katsiro, Gatsiro cya Katsiro niko banabonye bavuga. Yari ifite amakuru ko Rumuri general arwariye hariya. Ari hariya ari. Barakubita, barakubita, ntabwo bamenye wenda iyo yanyuze, simbizi abamuheka iyo banyura, kuko igihugu cyinshi ni amashyamba. N'ubundi agendanwa mu ngobyi. Ahenshi ni amashyamba, urumva umuntu yamaze kwinjira ishyamba kumubona biragoye. Ahubwo hasigara amajoro arahapfira n'abandi barwanyi barenga 25, ariko aba leta bakijwe n'amaguru kare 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 kare. Ariko aba leta bafite impamvu batanze kandi uyumve. Sinzi niba ari stratégie, kuko buri gihe cyose iyo wasubiye inyuma iyo bakubiswe. Niyo bavuze ngo ni uko hava ngo buryo ngo bwa ntuza ngo harya ni iki? Le plus stratégique. Ngo baza bumvise ngo babonye, baravuga bati izi nyeshyamba zirimo ziradukubakuba zitwerekeza muri Rwicanzige. Ngo bari kubajyana mu kiyaga. Rero twebwe turabona tutajya kurwanira mu mazi, reka twigendere. Ariko nkwereke uko ubujiji burimo. Ntabwo ndi umusirikare, ariko tureba amakuru yose, turareba ubu intambara utangiye tuba kwigira nka tuzireba. ba bandi bareba match bagatangira kwiyenza ku Nta batoza. kibazo, ariko intambara tuba tuzireba ku isi yose uburyo bazirwana. Reka da. Ariya mazi, Umva petit. ariya mazi yafataga ngo yafashaga abaturuka za Ituri, za Beni, za yose kuza gutanga umusada ku bari muri za Rucuru. Amazi barayatakaje. Kiriya kibuga cy'indege cyabafashaga kubona ibikoresho ndetse n'abasirikari baza gutanga umusada mu bice byose byegereye aho ngaho, baragitakaje. None se umusada uzaza mu ishyamba? Wenda barimo barisuganya. Bisungagiriza hehe? Aho ngaho Mu ishyamba se? Hagiye tamajoro y'umugabo. Rubero mu kanya uraza kumva Beni, Ariko Butembo, uzi ko ibintu binyibukije intambara ya AFDL, uburyo ingabo z'aba harya bitwaga bate, babandi bo kwa ni abafaze, uburyo abafaze Forces Armées Zaïroises. uburyo abafaze bagendaga biruka. Ariko abafazi bo bari ibindi bindi, ariko naba ni kimwe. Oya, abangaba ni abafaze. Kuko naba ahantu ngo bapfuye kurwana iminota 30, ni hariya twabonye ngo twagwa iki, Nyamitwitwi, niba bivuga neza, simbizi. Ariko reka ibintu tubirebe. Ngo bapfuye kurwana 30 minutes, Ariko ubundi binjira ishyamba. Ariko banza ungarukire gato. Ikintu nakubwiye ko aba bantu bafite ikibazo cya commande, sibyo? Cya commandement yabo, ko ifite ikibazo gikomeye cyane na coordination y'ibikorwa byabo. Utangiye kubyemera cyangwa ntabyo wemera? Ingabo za S'il vous plaît, leta. oya, va mu magambo nk'ayo, reka kwimyoza. Oya, njye reka nkubwire impamvu Ariko se, nimyoza. oya, urabona ko bafite ikibazo. Nkubwire impamvu nimyoza kandi basanga ariyo ingabo za leta. Ariko Ingabo za leta zirinzwe n'inyeshyamba z'amabandi, ko nibo babarinze. Inyeshyamba z'amabandi uvuga ni izihe? Niba ari FPP, niba ari FPP, niba iki. Hariya ngo bita ute? Ni FPP abakiharya? Ntabwo ndibuka ibindi, ariko harimo FPP. Nibo basigaye bari gukukuza, barinze ingabo za leta ngo zinjire ishyamba zihunge neza. Ubwo koko ingabo za leta zirinzwe n'inyeshyamba z'amabandi. Ikigaragara ni kimwe, reka mbivuge mu buryo bubiri: ni uko igihari cyo nta bushobozi umugaba mukuru w'ikirenga afite, urumva, bwo kurwana ino ntambara, ntabwo. Icya kabiri, afite abajenerali b'abamafiya, icyo bishakira ni agafaranga, urumva, niyo prime de guerre, kubaha amafaranga ya opération muri zone ziri dangerous nka ziriya, ewa, ni ugupiya biriya bintu barimo. Ewa, ndakubwiza ukuri. Baranapiyasi. None bari abasirikare n'akarakaraka we wakwinjira ishyamba upiye, bagiye ishyamba mu bishyamba. Nibamanika amaboko rero. Ishyamba ribamo intare, ribamo ingwe, ribamo ibiziramire. Abenshi biraba. Umva se, ntacyo byaba nabyo bitinya amasasu, bitinya amasasu batarashe ku Oya, nyeshyamba se, bararasa ibisimba. Gun powder iranuka, ntabwo birabyaza. Hanyuma icyo nkubwira ni uze kimwe. kubaza amayisha Uretse ubwe biba bitatangiye kubarya. Maisha se niwo mwami w'ishyamba? Ese aba byose ababizi? Uretse gato, reka nkubwire: amaherezo inyeshyamba zirababwira bati mumanike amaboko, muze tuyobore, dukore igihugu, tuve muri ibyo. Wabonye za inyeshyamba ukuntu zakoresheje umukutano? Ibicumbi. Ibicumbi. N'abaturage. Abaturage babakomera amashyi bati ni mwebwe twari twarabuze ahubwo. Muri Kongo rero reka mbakubwire. Abaturage ba Kongo ndabakunda. Muri Kongo na nuzigarutse FARDC ikagaruka cyangwa se FDL ikahafata, nubwo ihita ibakusanya bakayikomera amashyi ati ni mwebwe twari twarabuze. Bariya abaturage Bariya ni indyarya bariya. Umva agashya se. Igoma rero, dore agashya kabaye. Umunyamakuru umwe w'ikinyamakuru ntavuze arahamagara ati se abo bantu koko Réellement bafite ubushobozi? Buhamagara abaturage bakumva ati abaturage baje nta kundi biyakiriye. Nta na zo kujya kubakusanya bati muze muze. Ati se wabonaga hari ambiance babishimiye? Ati abaturage bari bishimye. Ati simbizi, wenda ni ukubura uko bagira. Ni ukubura uko bagira. Ati ariko bishimye. Bati none se, bati none uko FARDC yari yirutse. None se ejo bundi si bo bari kwamagana MONUSCO ngo inyeshyamba zayinyuze imbere, nubwo yabihakanye ko atariyo. Ariko MONUSCO yanabiyamye. Yabihakanye se? Ni bande bariyo? Wenda yari FARDC. Nareka, ibyo ni iki? None se M23 nizi kugenda kuri single file gusa? Ntibisanzwe.